Ndashaka kuzakina ubutaha, n'ingaruka tuzakinana, sibyo? Tuzakinana, ariko uzakinaga we azakina arishimye. Sibyo? Ariko none ibicupa nk'uruhinja turabakunda ahantu ndi bujye kwibahorera cyane, ndakubwe. Oya, naho ndi muto, oya. Uyu mukobwa rero, uyu mukobwa naho ari ikiwerewere. Noneho rero aramaye ngo ari kunywa n'amakabyeri. Oya, nikasobagamo nijoro. Ariko se oya, wa mukobwa bavuganye hariya hirya kigajemo amafaranga yo kugura aka kantu bakita agakira. Ariko mpaka ari bukemera, ndabizi akunda ibintu by'imbuto cyane, arakemera. Ariko se wabanza nkakirinda. Yamani, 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 Rafiki rero igitego akaba yagitsinze. Naho mubabwiraga mukamakanira, uyu musaza nawe ufite ariko mugenda hari cyangwa rwose. Oya, yamani, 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 ni wa muhungu wanyu Zakayo Zakariya, agakiza k'Imana kaba kandiho. Ndi kumwe n'aba basore bangeraho, ni Rafiki, ni Nesi, iteka ahora yazinze impinga, ni Saranda, nawe murabona ameze neza. Ndebera murokore ku musa. Wacha, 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 ngira ngo murabona rero tuvuye muri shooting, twari turi kuri wa musozi w'amahoro, umusozi w'ibyishimo, umusozi nyine nimbabwira ngo umusozi mwumve ko ari umusozi buri wese yagezeho yumva amahumbezi, nta muyaga mwinshi, haba hari akayaga gakeya gatuje, gasusurutse. Aha ngaha turi kumwe n'abaturage bo kuri uyu musozi. Rafi, hajya aha hantu ni hehera? Ni Manyagiro. Aha ngaha ni hahandi radiyo Ishingiro igikunze, abantu bazi DJ Safuta, andi DJ Safuta ajya akunze gutembera cyane. Aha ngaha rero turi kumwe n'abaturage, sibyo? Turi kumwe n'abaturage, tugiye kugerageza ese comedy za Zakayo cyangwa se abantu bagize comedy za Zakayo birashoboka ko bakora ibintu bigasetsa Abanyarwanda? Ese ababireba bya bintu byacu biraseka? Tugiye baraseka, tugiye kugerageza rero turebe nimba aba bantu bari imbere yacu barabasha kuba bakora ibintu bisetsa abaturage nk'abanyarwenya koko. Turebe se bafite ubuhe bushobozi bwo kuba basetsa abantu. Tugiye kugenda duhereza umuntu umwanya, babiri bashobora gukorana, batatu bagakorana, cyangwa se umwe agakorana. Rafiki, nkuhaye ikaze. Ubundi ubusanzwe ni Rafiki, abanyina muri groupe ya Zakayo Comedy Official. N'ubusanzwe nkakina nitwa Rafiki, amazina yanjye ntabwo yigeze ahinduka. Banyita Uduhaye Jeanne, nyina nitwa Messi. Murakoze, amazina yanjye banyita Uwiringiyimana Serena Justice, nkaba nyine banyita Solange. Akanashyizeho ntabwo nkazi njyewe rwose. Murakoze cyane, nitwa Mukandayishimiye Yvonne, nkaba nyine nitwa Murokore. Ni ukuri ndabakunda cyane, njyewe nkunda Abanyarwanda muri rusange, nawe mwese munyikije ndabakunda, murakoze. Banyita ba Morineza Evangeline, nkaba nyine nitwa Joy. Turabakunda kuri Zakayo Comedy Official. Wacha ndagira ngo Rafiki, ugiye gutangira, sibyo? Urajya uza aha ngaha ukora ikintu tureba se cya kintu. Ariko kuri kamera muri kumwe na Zakayo. Ni Zakayo, amazina asanzwe ni Ngendahayo Inosa. Zakayo ntabwo nzi aho byaturutse, siko nakuze barinyita. Rafiki, uragira ngo bwa mbere ugenda wegera abantu ukora ikintu byanga byakunda kiri bubasetse. Muhaye ikaze mu minota itarenze, oya, mu masegonda 30 baseke. Nyaruka. Ariko se oya, wa mukobwa twavuganye hariya hirya nsigajemo amafaranga yo kugura aka kantu bakita agakira. Ariko mpaka ari bukemera, ndabizi akunda ibintu by'imbuto cyane, arakemera. Ariko se wabanza nkakirinda. Yamani, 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 Rafiki rero igitego akaba yagitsinze. Oya sha utakamaramwa. Tugiye kwakira Nesi turebe afite ubuye budaha. Rafiki nyirawo mwabibonye bikoze neza, byanga byakunda ku minota wa nyuma basetse. Nesi afite ubuye budahangarwa bwo kuba yasetsa abantu. Woke hari igihe umuntu afite gahunda yo gukora ugasanga byibuze abantu bagira munsi iyo bakarira uririza abantu. Ikibazo agiye kurira. Imyenda y'abandi none nkaba bagiye kuyifata, ariko ibyiza ni uko nshobora ngiye kugira ngo nkayikuramo abataniba ni abantu bari kundeba none nibayifata ntabwo bakumana ibyo. Woke. Yeah. Zamana uko biri kose rero bitangiye kugenda bicamo. Ngira ngo Nesi muramubonye, nawe ni umukinyi ushobora kuba yasetsa abanyarwanda byanga byakunda. Tugiye kureba Saranda. Ese Saranda afite ubuhe bushobozi bwo kuba yasetsa abanyarwanda? Tumuhaye ikaze. Telefone ya papa hari nayitaye, ubu nayishize mu mano. Kandi mwikari. Mana we nayiri mu busa papa aranyica. Nukuri kuma. Ingofero siri reka. Nisutiye reka. Ubu nayishizeyo koko mana yanjye. Mu mano sirimo reka. Ayiwe ntabwo nayo nayitaye. Umuntu bita Saranda uyu munsi mu bigori. Saranda yaguye. Ubundi Saranda wenda ni umuntu ukene ahantu wabyikiye ni ahangaha. Uri umuntu ukina urihabara, uri umuntu ukina kuyabona n'ubutaha muzabikosore mwabakinyi mwe. Uri umuntu ukina ushahura abantu, uri umuntu uvugana kamere, uri umuntu ukunda kurwana. Uyu munsi ugaragaje kugira ngo utere urwenya kandi ntabwo byari gukunda, ahubwo ari kugaragaza ya kamera yawe, Uyu munsi rero mu bigori. Turi kumwe n'uwo bita turi kumwe na Murokore. Murokore rero ariko si Murokore yasetsa abantu bagaseka mu by'ukuri. Reka duhereze Murokore umwanya kugira ngo turebe nawe nimba atari bujye mu bigori. Karibu Muroko. Yamani ngira ngo rwose sinavuga ngo Murokore mu bigori, oya, kubera ko yatangiye abantu baseka. Ubundi mumumenyere nk'umuntu ukunda gukina ari ikigoryi. Niyo mpamvu niyo mpamvu mubonye nyine yigize umuntu urira cyangwa se utari seriye. Turi kumwe noneho rero dore ibintu babigoranye. Umuntu wa nyuma bari kuvuga ati mana yanjye ko mbona byose babikoze ngende bukore kuki? Uwa nyuma ninde? Ube umeze neza gusa kugira ngo udasebera mu bantu. Tugiye kureba Joy mu bigori. Ikibabaje ibigori ntabwo byari byera mwuka mu bigori. Ngaho turebe Joy turebe se arabasha kuba yasetsa abanyarwanda cyangwa. Karibu. Yamani ntabwo navuga ko yajya mu bigori, ahubwo turabishaka tunabimwokereze abirye. Ndizera icyo mwashakaga si kirangiye. Icyo mwashakaga kirarangiye. Hari abantu bavuze ngo akinana na Honori. Muramuzi se? Honori rero aho uri Kigali mwana do barakuzirikanaga cyane. Honori tumusuhuza nawe ahantu ari hose. Akina yitwa Neri. Akina yitwa Neri. Nawe ngira ngo abamubona urumva ko bajya banabikurikirana. Ariko hari undi muntu mukeneye ngo dusoze? Hari ikibazo ngiye mu bigori mwoka byaramo. Namwe mupfa guseka amagambo gadasekeje. Jewe ntabwo ndi mu bigori basetse. Je nkundaga gukina. Nkina ngaragara gutya, niyo mpamvu mba shyira imbere y'abaturage uri kunu ni iki warawere. Ariko namuga hano yatibitse ariko rata buriya nabona hari iki warawere. Uyu mugore ni mwe akaza kuvuga buriya yewe we ambo hano hari abasaza bameze neza murakomeye baze nyakundaga kuganira. Uyu ni mwiza Rafi simutwaye muri kureba oya agahumura ndi kumva katariza wacu. Yama nakose mama yangu museka birenzanga amanze nereta kandi magambo so anikange tatu chinji nikiramane na iki warawere nuze nukugira mumfashe mware ayi wadata we ndangira hano ndi bujye kwibahorera cyane ndakubwe oya naho ndi oya umukobwa rero umukobwa nahari iki warawere noneho rero aramaye ngo awari kunywa amakaderi oya nikasoba nijoro. Yamani turabakunda cyane ni Zakayo Comedy Official mu buzima busanzwe mvuga neza mvuga uko nguko umusaza yasetse ushara fiki kamara cyane muzehe komedi naho ndababwira akamukamakanira uyu musaza naho ufite irari mugenda hari cyangwa rwose oya uri gufata neza ko uri kumukunda ukajya wumva nzakunda iki mu by'ukuri wambaye pasi umusaza sogokuru amaye pasi ariko ubwo sogokuru akamenya kuriya mukobwa aryoshye cyane ariko muzehe naho warashe turabakunda cyane rero abantu bambaye metero tuzagaruka uriya musaza w'umutogara kuno utazagaruka muzehe ntabwo nzagaruka humura ntabwo nzagaruka nzagaruka rero turabakundaga cyane tubabuza akoze uko usibye ngo kubesha no kuri magiza abantu nkundaga abantu natazi ariko se wakanga ko wakanga umukobwa mwiza nk'uyu uyu mukobwa yambwiye ngo ashaka kuzakina ubutaha n'ingaruka tuzakinana sibyo tuzakinana ariko uzakinaga wowe azakina arishinga sibyo ariko n'undi bicupa nk'uruhinja turabakunda cyane iyi serivisi nayo ndi kumwe n'abafiki Karaveri Nesi Saranda ndetse na Murokore na Joy abandi ntabwo babonetse muzabona ubutaha turabakunda cyane cyane kandi subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubana na Zakayo mu byishimo turabakunda iyi serivisi.